Hello abashoramari, nizere ko mumeze neza, nizere ko business ziri kugenda neza. Uyu munsi rero mbazaniye akantu k'ubwenge cyane, cyane cyane ku bantu b'abashoramari bakora investment muri crypto, bakagura coin bakaziholdinga by'igihe kiri medium, igihe kigereranije ndetse n'igihe kirekire cya long term. Nk'uko dusanzwe tubizi ko n'ubundi hariho investment categories zitandukanye, medium term na long term. Rero ba bantu baholdinga medium term na long term, hari ikintu kibaho aho bibagora ku managinga portfolio zabo, kuzi trackinga cyangwa se kuzikurikirana, kumenya ngo yahombyeho amafaranga n'iki, yungutseho amafaranga n'iki, iri hagaze ite muri rusange, kumenya ngo portfolio mfite nyinshi ni izihe, niba ari crypto 5 mfite iri guperforminga neza ni iyihe. Ibyo ngibyo bikabagora kumenya daily activity, daily change kuri portfolio yabo. Uyu munsi rero niko kantu k'ubwenge mbazaniye kugira ngo mujye mushobora kubimanaginga, gutracking iyo portfolio yanyu, mumenye ngo buri munsi portfolio yanjye imeze ite, buri cyumweru mu cyumweru kwashize icyumweru ndi mu nyungu, ndi mu gihombo, ese niba ndi mu nyungu zingana gute. Bikaba byagufasha kumanaginga mu by'ukuri portfolio bitanagusabye kujya muri wallet yawe. Hari ukuntu iyo umuntu afite na crypto ya savinze muri wallet cyangwa muri exchange runaka, bigorana kumenya uko iyo crypto ihagaze, ugasanga biri kumusaba kugenda agafata amafaranga yayiguze, agafata calculatrice agakuba n'igiciro iriho kugira ngo amenye uko portfolio ye ihagaze. Rero uyu munsi ngiye kukubwira ko hari platform n'ubundi ziba zarakozwe mu buryo ibyo byose zibigukorera utabanje kugira ngo ujye mu gukoresha calculatrice mu buryo buri manual. Hari platform zaje zishobora kugutrackingira portfolio yawe utiriwe uroginga muri wallet yawe, cyane ko hari n'abantu usanga agura coin akayishyira kuri wallet, yarangiza agahita siba wallet ku buryo atazongera kubisubiramo vuba mu rwego rw'umutekano w'imitungo ye. Ntekereza rero ko iyi system ishobora kugufasha. Systeme turakoresha ni systeme yo muri CoinGecko n'ubundi musanzwe muyizi, ni urubuga, ni company imaze gukomera cyane muri industry ya crypto, yaba mu gutanga data zijyanye na crypto, gutanga amakuru n'ibindi byinshi biri muri iyi industry ya crypto. CoinGecko rero niho umuntu ajya, hanyuma iyo umaze kugera kuri CoinGecko ikintu hita ukora, murabona ko tugeze muri CoinGecko. Hanyuma CoinGecko murabona ko ni urubuga mu by'ukuri rutanga data zitandukanye. Murabizi ko imbuga z'ingenzi za mbere zitanga data zose kuri industry ya crypto cyangwa digital asset muri rusange harimo CoinMarketCap, CoinGecko niyo ikurikiraho, hanyuma n'izindi zikagenda zikurikira. Hanyuma iyo ugeze kuri CoinGecko uhita uza hano hantu handitse portfolio, murahabona hano portfolio, niho uhita uza ukahakanda. Iyo ukanze kuri portfolio uhita ukanda hano kuri my portfolio, hano murahabona my portfolio, ariko impamvu ngiye hano kuri my portfolio nuko hari portfolio na creatinze, ariko ubundi ukanda hano portfolio gusa bigahita bikunda iyo ari ubwa mbere. Hanyuma bagusaba n'ubundi kukanda hano kuri my portfolio, bigahita noneho ari hujya, hanyuma ugategereza ikakwerekeza kuri portfolio yawe. Hanyuma iyo umaze kugera kuri portfolio murabona murabona ko iyo umaze kugera kuri portfolio n'ubundi bahita bakwereka my portfolio balance, hanyuma change yabayeho, total profit and loss ukabibona. Hanyuma iyi iri guperforminga neza ni gara, muri kubibona muri portfolio
mfite hano, hari current balance, change yabayeho mu masaha 24, total profit and loss mfiteho overall, cyangwa se muri rusange urabona ko ari loss. Hanyuma top gainer cyangwa gainer iri guperforminga neza amasaha 24 ashize ni Gara. Hanyuma iyo urebye urabona ko percentage nini ni Matic 77.8, hanyuma percentage ikurikiraho ni Ada, indi ni Solana, ya nyuma ni Gara, ya indi iri guperforminga neza. Hanyuma ugahita ubona n'ubundi liste yazo hano hasi, Matic holding, umubare wa holding Matic 5,000, PNL ugahita uyibona. Urabona ko Matic niri kuperforminga nabi cyane kuri portfolio mfite cyangwa se kuri crypto mfite. Murabona ko Matic niri guperforminga nabi, hanyuma izindi zose yazamutseho 1.8, 6.3, 24.7. mwabibonye ko n'ubundi bari kunyereka ko Gara ariyo iri guperforminga neza mu masaha 24 ashize. Hanyuma ibi bigufasha kumanaginga portfolio yawe mu buryo bukoroheye, kumenya ngo performance iri guperforminga neza ni iyihe, ndi muri loss ingana iki, mu masaha 24 portfolio yahindutse bingana iki, kumenya ngo balance mfiteho ni iyi, kumenya ngo coin iri guperforminga nabi ni iyi. Amakuru yose ukaba uyafite kandi bitagusabye kujya gukora research mu buryo bugiye butandukanye, kujya muri wallet yawe ngukube ugiye muri wenda coin market cap urebe buri coin uko iri guperforminga. Ugomba byose kubitrackingira muri platform imwe. Kano kantu nakantu k'ubwenge cyane ku bashoramari b'umwuga, abantu tuziranye, by'umwihariko abantu baba muri VIP Discord group, n'ubundi tuba twaganiriye ku macoin yo kugura. Aka kantu ndizera ko karabafasha n'abandi bantu n'ubundi batari muri VIP Discord group, abandi bantu muri rusange bakora crypto muri rusange. Kano kantu kagomba kubafasha kubera ko ni ingenzi cyane kugakoresha igihe uri gukora investment, cyane cyane uholdinze medium na long term investment. Kwadingaho rero coin, ubundi gushiraho coin uza hano handitse add coin, hanyuma iyo umaze kwakanda bahita bakwerekeza hano, bahita bakuzanira wenda ziri gutrendinga. Bwa mbere murabona za Bitcoin, za Ethereum. Iyo ushaka rero kongeramo wenda indi itarimo, reka nze wenda nongeremo Doji, reka nongeremo Doji. Iyo ushaka gushyiramo Doji urabona ko Doji isiza. Nkoze kuri research murabibonye, reka nsubire inyuma murebe hano add coin muri kuhabona. Hanyuma iyo ukanze kuri add coin hano bahita bakuzanira Doji nayo nayishyizemo, ariko iyo ugikandaho bahita bakuzanira coin ziri gutrendinga ni izi ngizi. Hanyuma ugasachingamo iyo waguze, warangiza gusacinga iyo waguze uhita uyikandaho. Iyo umaze kuyikandaho rero ikintu gikurikiraho ni iki. Iyo umaze kuyikandaho bahita bakuzana bakugaragariza ko yabaye added. Ugahita noneho ujya hasi hano hasi ugahita ubona noneho ko yagiye ku rutonde rw'amacoin uholdinze. Iyo umaze kuholdinga, iyo umaze kuyishyira hano uhita uza hano handitse add transaction, hanyuma ugakandaho add transaction. Hanyuma ukareba coin ni Doji. Ushobora guhitamo n'ubundi imwe muri za zindi wari ufite kare, nabyo nta kibazo, ariko coin n'ubundi twakanzeho ni Doji. Hanyuma ugahita ushyiramo quantité ya coin waguze. Niba waziguze uyu munsi
niba waraziguze kera urajya muri transaction history ureba izo waguze. Niba wenda ushaka gukoresha aka kantu mu buryo bwiza bwo gutrackinga cyangwa kumanaginga portfolio yawe, urajya muri aho wayiguriye, niba ari muri PancakeSwap, niba ari muri Binance, buri exchange wakoresheje ugura haba harimo transaction history. Baraguha quantity, baguhe price wayiguriyeho, baguhe n'amafaranga wa spendinze ugura. Ushobora gushyiramo amafaranga wa spendinze ugura na quantity, nabyo nta kibazo. Hanyuma iyo umaze gushyiramo amafaranga wa spendinze ugura, ushobora wenda gushyiramo, reka tuvuge amadolari 50, reka tuvuge 50, noneho ugahita ushyiramo wenda 700, dushyiremo 700, ugahita ubona ko izo dogi waziguriye kuri price 0.07. Iyo ufite n'ubundi n'igiciro nabyo ubishyiramo. Ugomba hano iyo uhageze ugomba gushyiramo data za nyazo kugira ngo mu gihe uri kumanaginga ya portfolio utazibeshya mu mibare ikaba idahura mu by'ukuri n'igiciro waguriyeho, ugasanga mu by'ukuri amafaranga iri kukwereka kuri kunguka siyo muri rusange imibare wenda iri kuguha kuri kunguka ntabwo ariyo. Rero kugira ngo ugire imibare ya nyayo ugomba gushyiramo amakuru y'ukuri akurikiza n'ubundi transaction wakoze. Niba wayikoze uyu munsi ugashyiramo amafaranga wakoresheje, quantity baguhaye, byaba ngombwa n'igiciro ukacyuzuzamo. Usibye ko iyo ushyizemo quantity baguhaye n'amafaranga wakoresheje, price ihita igaragara. Hanyuma iyi system igahita itangira kumanaginga iyo portfolio, kuyitrackinga ikurikije data wayishyizemo. Ntabwo uyihuza na wallet yawe cyangwa ngo uyihuze na Binance yawe kugira ngo wenda itrackinge izo wallet. Iyo umaze gushyiramo imibare uhita ukanda hano handitse add transaction, hanyuma transaction saved successfully. Hanyuma iyo umaze kumenya ko transaction yabaye saved, ikintu noneho uhita ukora, urabona ko injyanye n'ubundi kuri transaction, injyanye n'ubundi kuri portfolio. Ikintu urahita ukora noneho urahita ubona ko dogi yabaye added kuri portfolio. Urabona ko ifite na kara yayo ngiye hano. Dogi mfite portfolio, muri portfolio mfite yongeyeho dogi, ikaba igize 2.34 kuri portfolio yose mfite. Ku creating iyi portfolio rero mwabonye ko nagiye kuri CoinGecko. Hanyuma iyo ugeze kuri CoinGecko uhita ukora login. Ugomba kuba ufite account kuri CoinGecko. Hanyuma wamara gukora login ukajya handitse portfolio, ukajya kuri my portfolio, hanyuma warangiza ukaza ukajya handitse add coin, hanyuma ukayadingaho. Warangiza wamara kuyadingaho ikajya ku rutonde kuri liste y'andi macoin ubitse. Hanyuma warangiza ugaza hano handitse add transaction, ugahita wadingaho coin waguze, igiciro amafaranga wakoresheje, umubare baguhaye, hanyuma igahita ijya hano. No kuri izi zose usanzwe ufite nk'iyo uri gukora DCA, iyo wamaze n'ubundi kugura urongera ukasubiraho ukadingaho. Iyo umaze kwadingaho coin n'ubundi ihita yiteranya kuzo ufite. Nk'ubu iyi iri guperforminga nabi, niba ubonye wenda coin ufite iri guperforminga nabi ufite andi, ni byiza kongeramo. Hari abantu bakora ibintu biri opposite, ugasanga wenda niba iri guperforminga neza ubwo nibwo ari kongeramo. Ariko niba coin uri kubona yamanutse cyane bikomeye cyane, urabona nk'iyi portfolio yamanutse 34%, uhita wadingamo andi. Iyo iri kumanuka ntabwo ari igihe cyo kugira ubwoba ngo utangire ahubwo nayo wari ufitemo uyavanemo, ahubwo ni igihe cyo kongeramo andi. Hanyuma yaba iri kuzamuka, ahubwo akaba ari igihe cyo gutekereza uburyo wagurisha. Byose biterwa n'akamenyero ufite n'uburyo umaze kumenyera izi investment. Niyo mpamvu ku investinga muri crypto ugomba kuba usobanukiwe neza
ibyo uri gukora. Niba ushaka gusobanukirwa byinshi kuri crypto n'ubundi watwandikira tukagufasha, tukakwigisha tukaguha inama uburyo mu by'ukuri ushobora gukoresha izi crypto mu buryo bujyanye na risk yawe, kuko zino crypto ni asset ziri risk, ugomba gukora uzi ko ari risk kubera ko hari ibintu byinshi biba bitaranozwa, ni innovation nshyashya umuntu aba akibyaza umusaruro. Niba wifuza amakuru menshi rero ushobora kujya gusura kuri website yacu intogore.com, hariho amarticle yakwigisha uburyo bwo gukora crypto, uburyo bwo gutradinga spot, yakwigisha blockchain niki, hariho amarticle yakwigisha cryptocurrency niki. Kuri intogore.com urahasanga mu by'ukuri data nyinshi zitandukanye. Dufite na programu aho ushobora kubukinga session y'isaha, hanyuma tukaba twaganira ukabaza ibibazo byose wifuza. Ndabizi ko tuganiye isaha ushobora kunguka ubumenyi bwinshi, ukagira urwego ugeraho muri crypto investing. Niyo utabikora ariko ugasobanukirwa ibyo ari byo birahagije. Ikindi ku muntu n'ubundi wifuza gukora crypto, investinga muri crypto, gutradinga crypto, kuprofita muri crypto, cyane cyane muri iki gihe turimo usanga n'ubundi crypto ziri kuzamuka, tubafitiye VIP Discord group, n'ubundi winjiramo haba harimo abandi bagenzi bawe, haba harimo abandi bahanga, abantu basanzwe bakora research kuri crypto, batanga data zose zikenewe kugira ngo ubashe kuinvestinga, ubashe kungukira muri crypto, hanyuma ugakomeza kuryoherwa n'uruganda rwa cryptocurrency. Ikindi niba ushaka kumenya coin nziza wagura, cyane cyane for long term na medium term, mbafitiye watchlist, hari watchlist n'ubundi nkoresha mfite ngenzura nitegura nguraho buri munsi. Umuntu ishaka ashobora kunyandikira kuri WhatsApp n'ubundi kuri nimero iri muri description, hanyuma nkayimuha ku madolari 25 yonyine, ubundi nkamufasha, hanyuma akaryoherwa na bullrun tugiye kwinjiramo, cyane cyane bullrun iza nyuma ya halving, nkuko twagiye tubibona mu mavideo agiye atandukanye yabanje, ko ukurikije uko Bitcoin life cycle yagiye igenda, n'ubundi turi mu gihe twitegura ko bullrun yazamuka, twitegura ko Bitcoin cyangwa se izindi crypto zazamuka, dukurikije uko nyuma ya halving byagiye bigenda mu myaka yagiye itambuka. Ku muntu rero wifuza iyo watchlist, wifuza urwo rutonde rw'amacoin umuntu ashobora gushoramo muri long term na medium term, bitewe na analyse nazikoreye, yanyandikira n'ubundi nkazimuha ku madolari makeya cyane, ukurikije n'ubundi n'inyungu ushobora gukuramo ni makeya cyane, amadolari 25, hanyuma nkazimuha. Ku muntu rero wifuza n'ubundi kuzibona for free, ashobora kujoininga Discord group nkuko nabivuze. Discord group yishyurwa amadolari 10 yonyine, niho tuvana, niho tuboneramo data za buri munsi zo zijyanye na investment turimo, cyane cyane ku bantu babikora by'umwuga. Guys, nibyo nari mbafite uyu munsi, nizere ko aya makuru arabafasha cyane cyane ku kumanaginga portfolio zanyu, mutiriwe mujya buri munsi muroginga muri wallet zanyu. Hari abantu cyane cyane bashyashya bakunda buri munsi kuroginga bareba coin yanjye yazamutseho kangahe, ariko urabibona ko hano iba iri kuzamuka, ikwereka percentage yamanutse, ikwereka percentage yazamutse. Icy'ingenzi gusa ni ukushyiramo data za nyazo zijyanye mu by'ukuri n'ibyo wakoze. Guys, nibyo nari mbafite uyu munsi, mwakoze cyane. Ciao.